ni nyuma yuko hafashwe icyemezo cyo guha impunzi amafaranga asimbura ibyo kurya bajyaga bahabwa. Ni mu rwego rwo kuzifasha kwihahira ibyo kurya bifuza aho gutungwa n'indyo y'ubwoko bumwe nk'uko byajyaga bigenda. Ni nako byakozwe mu nkambi ya Gihembe irimo impunzi z'Abanyekongo. Ni inkambi iherereye mu karere ka Gicumbi. Nk'uko babivuga, buri wese muri bahabwa amafaranga 210 ku munsi. Izi mpunzi ariko zivuga ko aya mafaranga ari make. Yo nta kigenda pe 200 naje bwanje ntago n'iyumba kimpaza ku munsi 200 bantu 5 ntago bihaza. Agahagije n'usuru kumva niba ayo 200 nangahe n'usinga kuva nagangije ku munsi. Impamvu y'ibiciro ku isoko bizamuka umunsi ku munsi kuri bo ngo niyo ituma aya mafaranga mu by'ukuri ntacyo abamarira. Iyi akaba ariyo mpamvu ituma basaba kugira icyo bafashwa mu buryo bwihuse. Kandi urebye n'umuntu wo hanze ku isoko ibintu biri ku isoko ubona ko biri hejuru cyane. Nk'ikiro cy'umuceri kigeze kuri 180 gutyo, isukari ukumva abaye 1200 ntago bihagije. Ni uko tuje guhaha hanze n'amafaranga baduha ntago ahagije rwose. Icyo dusaba ni ramforo kugira ngo batwongerezeho ku mafaranga natwe batugirire mukagira mukaba abavugizi bacu kugira ngo wenda batwongere ku mafaranga. Midmar ni minisiteri ifite impunzi mu nshingano zayo ivuga ko iki kibazo cy'izi impunzi cyumvikana ariko ikongeraho ko aya mafaranga bahabwa ari yajyanye n'igipimo mpuzamahanga ku by'impunzi zigomba guhabwa. Uyu ni Rwahama Jean Claude, umukozi wa Midmar ushinzwe impunzi. Amafaranga ni make ariko sinzi ko navuga ngo ni make kuko na amafaranga asimbura ibiribwa kuko dufite inkambi zihabwa zigihabwe ibyo kurya tukagira n'izihabwa amafaranga. Ni ukuvuga ngo ayo mafaranga aba angana n'ibyo abandi bahabwa ibiribwa babona. So ni ukuvuga rero ko ntabwo navuga ko bihagije ariko ni ibiba bijyanye n'igipimo mpuzamahanga mu byo impunzi ziba zikeneye mu bijyanye n'ibiribwa. Iyi minisiteri ivuga ko nubwo aya mafaranga yaba adahagije ngo byose biterwa n'ubushobozi bukiri buke ku bigenerwa impunzi kuko ngo hari n'ibindi zigenerwa nabyo biba bikeneye ubundi bushobozi. Ariko ntitwibagirwe ko haba baba bafite n'ibindi bafashwa baravuzwa bariga bafite amacumbi. Ibyo byose ubikuyeho nubwo wajya ku munyarwanda uri hanze hariya usanga imbaraga akoresha cyangwa ibyo akenera by'ibanze bidatandukanye cyane n'ibyo impunzi zibona. Kuko ku bw'iyi ministere ngo gufasha izi impunzi kuba zabona uturimo zakora twunganira aya mafaranga ngo nicyo cyaba igisubizo mu gihe hataraboneka izindi nkunga. Rwahama Jean Claude arakomeza. Ariko turiho turanatekereza uburyo baterwa inkunga muri uru rwego kugira ngo babe batangira uturimo tw'ubucuruzi biga imyuga mbese bifashe. Turifuza ko mu myaka izaza bagomba kuba abantu batabishwaho n'imfashanyo mu by'ukuri kuko iyo mfashanyo igenda igabanuka. Turifuza rero ko mu gihe kizaza rwose baba ari abantu bashobora kwibeshaho nk'uko abandi baturage bibeshejeho. Mu Rwanda hari abarurwa impunzi zisaga 160,000 ziri mu nkambi zitandukanye ziri hirya no hino mu gihugu. Iyi gahunda yo kuziha amafaranga yaje igamije gufasha izi mpunzi kubasha kubona ibyo kurya zifuza. Gusa imbogamizi kugeza ubirimo ni uko ibiciro ku bicuruzwa bigenda bizamuka ariko amafaranga bahabwa yo ntiyiyongere kandi bagomba guhaha uko byagenda kose. Nitwiringiyimana Patience, Royal TV.